Isakuru murayizi? Ako mureke ibyo bintu. Nyine isakuru murayizi. Isakuru me ni hene yinuzi. Ingabo. Ingabo. Ingwe ni terinda. Niyo yimya nyine. Si singa nyine ni hene ingabo. Ok, umubundi buryo kujya byumvikare ku bantu bose. Ko zihenge nyine ufite ikibazo. Ihene yatera inda ingabo. Ihene itera inda. Ni sekurume. Ubwitwita? Yitwita ni ishashi. Ni nyagazi. Ubwo umwana w'ihene. Umwana w'ihene. Ngaho tubwire umuntu uzi kwasa sibyo ane? Yakaba yazi ntabire, ntabire ni. Inabire ni kwa kudi mu murima. Wa wagira ngo. Imbaza abyine. Imashini ya GM. Ndabire ndikwecha. Ni mu murima ndasabe. Kuri ya nyine ngiye kubisobanura cyo kuvuga amafuti. Yine tubwiye. Ariko haba hameze nkaho bahahinze. Babateye iki? Bari inabire. Inabire se bayigendana. Kuryo bahita bayiteramo. Oya, inabire se iragurwa. Iva heze. Inabire ni ahantu bahinze bagiye gutera ibijumba. Yego. Sibyo raba. Aho bagiye batera ibishyimbo. Nzi umusigati gusa kandi narawuriye cyane. Uva heze. Mu murima niho nabonaga umwana w'umushuti wanjye ajyaga kuwukura tukawurya. Najyaga numva uryoshye. Wowe uzi kuva mu murima gusa? Iyi nabonaga kuwukura mu murima gusa. Ni izina. Nyuma papa wanjye amwe gutera marari. Ntabwo itera marari. Marari iterwa n'imibu. Oya. Simbivuze utarabikunda. Namazi. Sigati imyembe iyo yeze. Bitera marari. Ibitumbwe ngenda bikunda shaho. Bitera marari. Bitera marari yese. None se. Iyi najya nkoza mu gasupadipe. Yes, reka nsuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV. Nizere yuko umeze neza cyane. Niba utameze neza ndagukomeza ndakubwira yuko isi tubamo ni ko bigenda. Uyu munsi biba ari byiza, ejo bikaba bibi. Uyu munsi biba ari bibi, ejo bikaba byiza. Kubera Imana. Itariki 23 z'ukwa gatatu 2024 hazaba iki ketchup? Hazaba inkuru ya 30. Iyo nkuru izabera he hagamije igamije iki? Ikigamije rero. Ubundi cyakubabaza kuki batahere ku ya mbere bakagenda ndabajya kuri 30. Ni ndabura wa bagategereza inkuru 30 zikirundira hamwe. Bakaba bagiye kuvuga ya 30. Inkuru ya mbere kugeza kuri 29. Ndibura muzatubwire kuri 28 uko byagenze. Izabera hariya ni muri Arena. Sibyo? Inshuti za ketchup ubundi uzi ukuntu igitaramo cyanjye nta kazi. Oya, ngomba kuzajya aho njye ikibazo mfite. Izindi nkuru tuzazimenya gute? Tuzabara tujya dusubira inyuma. Ubura nabibaza. Ngaho bibwirire inshuti zawe. Kuko iki gitaramo ni cy'inshuti zawe, si byo? Mvuza amatariki kizaberaho. Ibisigaye ketchup agiye kubibabwira. Reka ture ko umuntu ari inshuti nyanshuti. Anita agiye. Inshuti nyanshuti. Anita. Oya, nakunkopeza. Muratumiwe mu gitaramo cy'inyamibwa inkuru ya 30 kizaba tariki 23 kizabera muri Arena. N'eshatu. 23. Nenye. Nenye? Yego. Sikavuze se bitangiye. Ni nenye n'eshatu sabe. Ni n'eshatu. Mbeka nze mbikora. Suri kunshuka cyane. Ni n'eshatu. 23. Yego. Aha. Anita shobora kuba naniwe. Mu gitondo. Kizabera hepfo. Kizabera hepfo. Kizabera muri Arena. Ehe. Muratumiwe rero muzaze mwumve inkuru ya 30 nibiba ngombwa tubana mwitabire muri benshi tuzasubira inyuma tubizabane. Oya bazabuze zivuga zose. Bazabuze igihe cyane. Ku nkuru ya 30. Okay. Ubwo none niba tubana mwaje muri benshi tuzategura ni 31. Murakaza neza muzazinduke. Yego. Yitwa Ketchup ari kumwe n'umudamu witwa Anita. Korodina. Koko. Aya nabyo koko. Abombi bacyari uwo mu cyaro. Koko niyo batekamo. Koko niyo bateka. Uriya amavuta ya koko. Koko ni iki? Njye ndi koko, uriya amavuta ya koko. Koko ni iki se? Ni boro batekesha. Kitwa koko. Kameze gate. Ni akantu batekesha. Ariko iriya si arukoro batekesha. Jamani. Arukoro se umuyaga we? Iyo ipfunduye se usanga yashizemo. Nase birabyo birapfunduka. Birasubika bigiye guhoberana na bigenzi byabyo.
cyakora da mbese noneho nyine umukobwa mu rugo yarafite igisebe mwino byaramuriye byakwiye ibikise ibyo byakoko byakoko byabitsutse mase ni ibiki bidusobanura noneho iyo ndi kugenda na kare agacupa abantu amugore twawe ni nuza zaje navuga ko ari nkaresho ariko bafite amavuta yabo bashyira yitwa wundi bayita ngo teka sumate harya Ia bitwitse amategeko avuga ko utose urutama ugatwitse ngo ugawinika igitambaro ukarambika kandi birazira guteka urangaje uko byazimye urapfundikira birazimye umuyaga nyine waza urumva ni nka ni ibikise bitekeshi amavuta yabo wa nyine ni ibiki byo bintu bikora bite niyo wundi ni amashyigabiri haba hari mipamba m'imbere urutambi ni pamba urutambi ni pamba bambwiye ko ari pamba nabyo urutambi wowe bagusobanuriye na undi savuga ngo kibuno kuri 40 eh okay nta kibazo noneho haba mu rutambi hari mu rugo mu gatado yego ako ni runini ndakaza nyine rukozemo kubera ari mwishyiga eh okay nta kibazo nyine uracana usufata rero yige gusuka ari uko nicupuri rebesha ukari eh aho bururu hashyira inyuma ugasuka rero ari uko ai mavuta yayo noneho ugateka yashizemo urongera gasukamo ako ni keza alcohol zihumura gute mu biryo iyo byagenze biryo kirabeshya cyane iyo wangeje umuriro ukarenga alcohol zamukagira cyo bumva ubusa ubutekeye kujya kugakonori ubutekeye muri kaga kupuka utetse ubugari nabyo byasaba kute kupfundikiye wabaze ngo itege ugabanya umuriro abahura gabanya ukagabanya ariko ni ariko ugapfundikira ugapfundura ubugari se none se kwambwira ngo nabwo niteke kuko kuteka oya oya ukinze ugomba guteka ahantu wafunze uzanye umuyaga bishura nukuri se biri hose amategeko biriho kuri kalendari kuri njye bari bamaye noze ya amategeko bashyira kuri kalendari bafite kalendari yanditse ibintu byose ko ese kuki mutamamaza ibintu byanyu mwumva ukuntu turi kubivuga ngo bakwishyure eh ibintu byawe byitwa koko bigura 22 amavuta agura cyane na 40 uyateka kabiri abashize cyane ubu mara ngenda nicupa rarabije ni gurude ariko iyo gurude ni nziza we yajya imfasha mu mazi ni nziza shaje ni nziza bafite gurude nziza bigura 7 bigura yonyine 3 litiro n'igice cyane ni 6 cyangwa eshatu ntabwo usuze ukutu ntabwo usuze ukutu ni dorosera dorori ni dorori nuko reka tuva kuri ibyo bintu mutekesha ukanuka amarokoro njye ni ubwa mbere mbyumvise ariko ni byiza agatado wanzinze amashyiga asanzwe ngo narukore ya mpamvu bahinduyemo akazi akanuza banza haratayemo ya miti yo kwa muganga ya miti yo kuboneza urubyaro kuboneza urubyaro se ni move isite isite tubwire ariko ngo tubwire imiti yo kuboneza urubyaro isite ibisigira ibara kuko ntabanje guhakana nk'aha yize yese isite yo tubwire iyo ukoresha nakiriye aba mama babiri bafite ibintu bahuriyeho niyo mpamvu nifuje kubaganiriza bombi by'umwihariko Anita duherukana arimo aragurisha cano narayigurisha yaraguzwe iry'itanu nasi ukazana nkagura naho uwa 50 cyakoze harimo n'akantu kawe k'ubucuti Narimbabaye mfite ideni abantu baramfite vuga cyane sabaza kuvugiramo bakata babiva profitiyemo ntabwo aribyo turi buvuge uzagurasa bihene nyiza baguhaye inka ngeza uzinjiza ihene muri hoteli bamugane bagukubite basi tuzabifatira hanze kominga zamuri ngo babe bahinjije inka yaraje se yonka sikitari iki cyenda none se wowe ntushobora kuyivuga nge nzasa ni ihene ifite amahembe uzabivuga ko mpaye ihene nokuri kandi uzanashana nari mfite ikibazo none se reka nkubaze ani ahantu uvuka muzi ibintu by'ubworozi sibyo siko bimeze nibyo cyangwa se byese kuri byo nibyo birasaba zuba se ibintu by'ubworozi oya wowe by'umwereka ahantu uvuka ndahazi sibyo
ihene nazo zigira ukuntu zitwa bitewe nuko isa eh ukuntu zitwa bitewe nuko isa si zitiranwa n'inka ntago mbizi nyine ihene nazo zigira amazina yitwa nde mukara yego ihene y'umukara bayita mukara cyamukaraje hanyuma se ihene ifite ihene y'umweru bayita ngo iki ihene y'umweru sundi baho mutamu mutamu bisete mutamu nago mbizi nange sinyibuka ariko mukara tugiye ihene imwe uzi umweru umweru umuye mase ubwo uvuga isekurume aye nabi isekurume umweru na murayizi isekurume murayizi ako mureke ibyo bintu isekurume nayizi isekurume ni ihene y'inuzi y'ingabo ingabo ni teri nda niyo yimya nyine singa nyine ni ihene y'ingabo okay, mu bundi buryo kujya byumvikane ku bantu bose. Ko si njye nyine mfite ikibazo. Ihene yatera inda y'ingabo. Ihene itera inda. Ni sekurume. Ubwitwita? Yitwita ni ishashi. Ni nyagazi. Ubwo umwana w'ihene. Umwana w'ihene. Nakanyana. Nakanyana. Nakinga. Eh. Shata betere. Umwana w'intama. Umwana w'intama. Ni umwana na hariya ngo ni umwana w'intama niba ari niki. Umwana na nyina ati ishashi ni ngo niyitwita wese ihene iratwita irahaka ihene irahaka irahaka igira ite kwica ihene ihene irahaka inka nayo iratwita inka ni nk'umuntu iratwita inka iratwita irahaka we nayo irahaka wese ni ikihe ni ihe uzi ko Rodine iwaba ari mu burasirazuba yigo rati inka irahaka none se ka nkubaze ni iki ni ihe nyamaswa ivugwa kimwe nk'abantu nyine ko nayo twita inye imara ijya mu mihango tinyuma kuri ijya mu mihango ni ifi yitwa impamba yewe uzatuma tuziva nayo njye impamba urayiri irare se ubundi impara barayirya impara inuzase impara barayirya oya ntago bayirya iba muri parike iwe hari abantu bayirya bayibona hese ijya mu mihango kera ndi mutoya habaga abantu bacu babitaga abahigi barushimuza bakaza bafite inyama zo kubita zararyohaga wabona ariyo wariye ushobora gusanga warayiriye wabona abana nayo ibaza iri mu mihango hari icyo se bombi abakobwa twese aba badamu nk'uko nari mbivuze bahuriye ku bintu ngiye kuvuga none aha mwumve impamvu nabatumiye Anita abenshi mwagiye mumubona mu biganiro yaba kuri shene zindi no kuri shene ye bwite yagurishije ketchup akaba umukinnyi benshi muzi muri filime yitwa Bamenya hanyuma Anita nawe akaba ari umukinnyi wa filime yitwa Isi yacu ikindi bahuriyeho akaba ari abamama buri umwe yabyaye batatu icyarimwe ariko Anita ndabikemanga reba ukuntu Anita angana noneho uri ndebere kecha abana bacu bateranyije bose ni umunani wowe na Anita n'abana banyu muri umunani oya n'abana bacu tugiye muri icumi bose oya nyine kubana gusa abatatu batatu ni batandatu nyine bose ndavuga kubana bose twabye afite imfura y'umukobwa nkagira imfura y'umukobwa abana banyu ubu ubwabo ni bane bose hamwe ni umunani banyina na bajyamo na basa fata bane bawe nanjye bane bikaba umunani na basa bajyamo ni 12 kandi yera kwa gaba na babiri gusa eh bane huko baturutse kuri babiri abantu umunani baturutse ku bantu bane ku miryango ibiri eh sumva navuze ibintu biri byo yi imibare myinshi oya nayo da uyu munsi rero turaganira kuri filime by'umwihariko ketchup yatangiye tuvuge no kuri ya cya kintu bahuriye cyo kubyara batatu ari nacyo twari dutangiye kuvugaho mu byukuri giye numvise kubyara batatu mba numva ari ibintu bidasanzwe ketchup yagiye anabikora ibiganiro ariko noneho hari uburyo tugiye kubihuza ari babiri twumve
icyo turi bubikuremo kitwubaka cyangwa kitwigira. Tugiye gukora collab. Eh ni collab. Featuring. Ani umeze neza se? Uri gutekereza ibiki? Batatu. Uri gutekereza batatu. Ariko bafite amata. Bameze neza. Barakoze. Bameze neza. Bameze neza ani? Banavutse mu kwa kane bose ba ketchup n'abandi. Dekada. Nimfura zacu zavutse mu kwa karindwi zose. Wibaze ibyo bintu. Tugenda karindwi twese. Kwagira se ngo iki? Ngo turangana. Ungana na ketchup. Turangana ariko tunkarusha amezi. Wagabanyije imyaka. Sabe. Ufite imyaka 27. Yewe tayi 10. Yewe narakubeshyaga. Oya. Kecha, ufite 20 kugira 27. Wowe nayo yujuje ku itariki 12/2. Eh, mwa wakoze na anniversary dana nabivu. Aneta mayururabo. Nagwe rurabo rwonyine. Oya. Si nibindi mbivuge. Ya mayururabo ama. Cicika, yee. Gift za anita koze meza nkiza mpabriyane. None so gore uziririmba kugira nyiraza zindi. Yamaye na gift zigera muri izi eshatu nyuma y'ururabo. Eh. Ora nabeshye. Mvuze nyinshi uvuze nyeya. Kangukura igisimba sha. Mukuraho nyamuke. Dari pusuzwa ipuse verema ma diamond. Nokuri. Verema ma diamond ya hehe. Ubu uyu ni umuntu. We. Muntu. Dora bana tagiye. Ani taraderanje. Ariko katageza nk'umuntu muziranye. Ushobora gusanga ari nk'umuntu waguye mu kekera. Ahubwo urabona wabana yankurikiye. Ushobora gusanga ari umuntu waguye mu kekera. Hari umuntu uzugenda nkako. Oye ipusi ntago ari amadayimoni bababiri. Ni ukubeshya. Hari n'abantu bazanga cyangwa bakanazikubita bazizi. Ariko ipusi kenshi zikoramo amadayimoni. Biroroshye kuzishyiramo amadayimoni. Cyane. Kubera iki? Amadayimoni abarozi b'abakecuru bakunda mu mapusi. Ukuri. Nuba ni ipusi wahoze amagana ndetse. Ngaho nawe nyumvira. Ariko noneho. Ipusi ni inyamaswa. Ntihakagire umuntu ubabeshya. Ntitukabone ni nk'uko babizohereza mu giti. Daimoni ashobora kuzohereza mu giti. Uretse n'ibyo bashobora no kuzishyira mu muntu. Nk'uko ushobora gusanga. Hari abantu b'amadayimoni bariho hano. Ahubwo mu Nyabugogo hari amadayimoni. Aga neza. Kera najyaga numva ku ishuri bavuga ngo harangwa hari igiti ngo kirimo amadayimoni ngo iyo ugiye ngo wambaye ngo nk'ikariso ngo y'umukara kitakiva ngo wambaye ikariso y'umukara bonga. Ni nk'ayo ngayo ari mu ipusi. Ketchup filime se bimeze bite ariko igisibo cyiza Asante nubwa mbere nakiriye ketchup yitandiye bwa mbere mu gisibo ya nubwa mbere wambaye mu buryo abantu bari buvuge bati wa ati yambaye neza yuko no yibora ketchup yambaye neza nino kini wazibona ubundi ketchup yazaga igwana ababwira ati nibagiwe kwambara uyu niwe mutabaza akunda kumeza n'ibintu birebire Aiwe. Ese urabikumireye gute kecha? Kwambara gutya mu gisibo byarangira ugahita. Simbi bya simbyambare. Ubundi yewe babona nange ufite abadayimoni. Ufite abadayimoni? Eh. None ubu ko nambaye imyenda miremire kandi ntakintu mbaye. Ari mu gisibo. Ubu nyuma y'igisibo dore dore. None ubu nyuma y'igisibo bimeze gute? Ariko ni. Ni cyiza. Njaho ipusi wayiretse. Ni cyiza. Ira pusi ni nyarwanda se buriya. Ni metisi. Urumva? Uzugira nationality. Eh ariko shaki ni cyiza. Ni cyiza. We. Ni cyiza cyane. Urukumva? Ipusi yikuyobya ukava mu gisibo. Urukumva? Eh niba ari abadayimoni bo kwande rero banera nkashiduka nabikuyemo ntabwo nzima mvumbi kuramo. Oya wivugaho na abadayimoni nibyo ukunda. Nese si byo ukunda. Mu byukuri uyu si ketchup. Na abadayimoni? Ni jari. Uyu nguyu si ketchup. Ni jari. Uyu ni we jari. Ketchup rero ntashobora kwitandi. Ketchup nashobotse uri inshinzi wa mukobwa. Ese ubundi kecha wewe wibona ute ngeyo nirebye ntabwo nibona kubera iki ko simba anita harya tuboye amatwi mbibonye nonaho yarasibonye yo ni cyagiye disi utangiye gusirimuka nibwo wahise oya nanatuboye kera yarasirimutse ahita atangira gusirimuka kera abantu boresha urushinge urushinge rufite umugese ushyiramo amaherena y'ijana ndatema hose wajya nshyiraho amaherena batoboresha urushinge nabonye umwana utoboye ndabikunda noneho umwana yari uwo mu bakire ni ukuri natoboye kera mugenzi washinga mu rushinge ruriho n'umugese umvuga ntabwo ufite urayaza y'ijana narabyimbye hera n'abanzi bararikururaga gutya eh cyane twa tuvise ko dufite akabara hejuru wapi ni pirate yutwe ngo baducomekamo eh bwiza buravuta sha nari mpfu sha pole pe
ketchup ari mu gisibo namwe mwihangare mu mwandikira udukomantere twiza nkuri kw'Imana mutaza kumucumuza ketchup burayagera kuntu nawe avuga ati ntuncumuze utaza gutuma n'impamvu nagabanyije gukora ibiganiro muri iyi minsi kugira ngo utaza gucumura kugira ngo ejo ko wagikoze komo n'akamesha kuzamuka ko mona kamera ishaka kuzamuka oya tuzi cyo twakoranye cyiza se atangiye filime rero twatangiye filime yitwa Isi Yacu ubundi ngiye ntago numvaga nzakora filime vuba ariko hari ibintu biza bikatuma utekereza kure cyane bigatuma udakora nyine ibintu nibigenda uko wari uri kubitekereza ako ugasanga na bya bintu wabonaga ko bikugoye hari uburyo Imana ibyoroheje rero yara ubundi urumva hari n'abantu bagera nko muri batatu ngewe bambwiraga se wazakoze filime yawe ko tuzagushyigikira ndambwira rero filime na isaba amafaranga menshi isaba ibintu pe mwamaye amafaranga ase hari igihe ubudafite abantu baziko muri abakire huye ntabwo ko kecha ngewe nimero iba kuri YouTube channel ni yange no muri mobile roma amafaranga nago naye kandi nta amafaranga ikeneye kwakira irayakeneye oye urumva sabe uwo muntu arambwiye ati ko nyine twagushyigikira n'ibiki ariko hari nk'igihe umuntu nyine abakuganiriza ariko utajya kumushyiraho ibintu byose ko uba wumvuga tse nyine ndabikora gute mwabitekereza nkumva nibyo bitekerezo birehari byuko nayikora ariko natekereza ibintu byose kuko mfite amahirwe yo kuba narabibonye ko bikorwa kuko nanjye ndi umukinnyi nareba uburyo nanjye nishyuza abantu babane nkavuga se ibi bintu nzabasha kuhita mbivamo n'ukuntu mbona YouTube noneho igoye n'ibiki ariko noneho mu minsi yashize hari ibyo Imana yoroheje mbona uburyo bwo gutangira noneho genda mutabaza urayakore mutabaze sha ni mutabaze ni wa roho se wumva se sinahora tabara urumva noneho ibyo ari bigoye biragabanyuka ikindi noneho n'ubundi ndetse twari dusanzwe turi kumwe ariko ntabwo numvaga mu bakinnyi nzatangirana nabo ariho hantu mfite imbogamizi cyane navuga se aba bantu kuko nago numvaga nshaka kuhita ngiye nkoresha abantu bafite amazina yabo bambabarire ntago numvaga ari byo nshaka ku kare aba bashema niho bashaka kare numvaga nshaka abantu babasha gukina ariko batazwi ariko bafite iyo mpano kandi baha agaciro iki kintu noneho ari mubonagamo turetse nabonaga ari inzangira aho ngaho ahubwo wenda nshobora kubibwira ati rero nk'inshuti yanjye nk'inshuti yanjye mfite gahunda yo gukora filime ariko atagiye ikintu namubonye ho ubwambere duhura namubonye mu buhanga ubuhanga bwo bw'imbere ubuhanga bwo mu buzima ariko uzi ikibazo imyaka ye n'ubuzima yanyuzemo ntago bingana uzi ikibazo cye se yica amazi ahubwo agira isoni nawe wabonye ndi inzanga ngo se wanyubatse mbese mbaze nyine mbaze nkubwire Anita yanyandikaga mesaje nati ndakwisoma akayisiba urukundo noneho sabe se ibintu namukoreye nibe nawe sabe naramuhamagaye ikabivuga shasa be kuri umuntu mwiza nubwo abantu bakwitiranye nuko uri kwima ndashaka kuvuga ko ndi mu bikorwa cyo kwinjira zaba nicaye kuri yawe kandi ukuza arakuzi n'utakuzi azakumenya cyangwa azanabireke ngaho bivuga nta ariko sabuze ibintu namukoreye arundi nabwo ariko byemera uziko sabe twaravuganye bwa mbere kwa kuntu ninye mfata nimero ye ngiho umugore n'inshuti yawe uyu mugore ngo muhamagara umuga neza sha umuga muhamagara umbwira nani umugore kinda nabwiwe uko umugore nayo ni inza cheri binza agahamagara sabe ubwo mbwira ngo amubwire ariko mbasha ntabwo twaba turi kumwe abigikondo nk'abanyacyonga wamfatiye rekodi ukari bwa sabe ko cyangwa kwari mbaye abuze ibyo rumva cyane ariko kuvugisha nka titira nanjye nakuvugisha uri kujya Musanze kajya mbwira ni kujya ihuye Musanze na Ndairo Valence papi mwakoze yo n'ikiganiro bibone rubavu se ni Musanze nana akajya mbwira nivuga nkazenguruka igikoni ariko mana uwo mugore niwe twavuganye kuri telefone nge we mwavuganye nyuma nge nageze aho numva ninye kujya nyine ngo uhamagara ukabura ibyo hanyuma ubabwiza ukuri ko umwanzuro wafashe rero nafashe umwanzuro wo gushaka undi muntu akajya kubwira ko ari Anita uwo ngubu nawe turavuga noneho nyuma mpita mvuga ndamuhamagara bwa nyuma ndamubwira sabe none se ntabwo byakunda cya kiganiro arambwira ako sani kuhoro ubanza uri kuriya mugore yaguhamagara kenshi kenshi se gusa urahamagara nagiye kubona saa cyenda z'ijoro ngo nanita we urabeshya
kandi ko katinda kuryama mpita mubira erega nagari nge nahaye ndi muntu nimero aguhamagara ngo nganyumvira none hanyuma nacyo nyine babwira hanyuma umaze hari umwanzuro ngo wafashe babwira umwanzuro wafashe mbere yuko dukora ikiganiro ndabyibuka cyagiye turi kumwe hehe urumva kayica nagiye kubona mbona umuntu angezeho hey aza kuri hotel ndamubwira se bite nge narinje kubikubwira ati ndwa Anita atasa buramamagara nagajya yitaba none se anibona kutaba none ariko se dawe namubwiye ari umigarambira nagiye kubona ndi gutangira ikiganiro nka gutya mbona umudamu araje nda okay ndavuga reka numva ikintu uyu mudamu aje kongera kuko nari muzi ntabwo ngiye ndivuga ntabwo nari inkuzi naramubonaga mu biganiro naraza nibiteze ndahaguruka ndamuhobera bite umeze neza yego none se bite kuje aturumva nje dukora ikiganiro aturumva oya aturumva ati shati naraguhamagaraga none se ko wampamagaraga twahanye hehe gahunda ngo waramwe ngo tuzabipanga none se ko tutabipanze urumva ngo ngeze igihe mfata umwanzuro ndasa yarampamagaye vuye kuza kukureba ngo mvuye kuri asa ndamubwira kira nimero ya kabiri ya mbere nibidacamo ngo icamo ya kabiri zo kutagiye hamagara none se aho umva baje ngubwire yavuye kuza kukureba arambwira ati mvuye kwa Sabe amaye nimero yakisha kubitaho uhita undebe arambwira ati ndamwambwira ibi bari hehe dore cyo Kigali bari ehe urumva dusanga nimero ni urumva none abarambwiye ati sha yawe disi ni umuntu mwiza aho ngaho yahise agira umutima utuje nimero abandi bantu badahamagara yahise agira umutima utuje ngo noneho ngo ubu ngomba kugenda nayo yahamagaye kabiri mpita ashaka umugore ndayimo nayo wayongeye undi mugore ngaho nawe nyumvira Anita afite ubwenge nicyo kintu byavuyeho ariko afite akandi kantu mwiza ariko nyine kubera reka kuntu abantu bateye nyine aratinya cyane meze ntaho babwira gusa ngo nongere bumuhamagare koko none namubwiye kawunge Sabe akorera ku gihe niba yagwaye amasaha ugende ngaho babwiza uko wamaye gahunda nyine hanyuma ndaza warayubahirije nari namubwiye imvura se yaguye imvura yaraguye najya nibaza igwa yari yaguye yagwenya cyongari naye yari yagwenya cyonga ahubwo mva navuga ndajya ku isimbi nambaye iki ku isimbi ngo yari afite ubukwe harya wari wambaye ute urukanzu uzi yaciye ahantu nk'ijana aragenda arashaka ntabwo we wabimbwiye impano niho twari tugeze wayimubonagamo Anita ashobora kugusaza ubwe gutya hagati cyane ubwo rero nyine maze nari mfite ibintu nagiye nandika kuva muri 2020 udufilme ariko nagendaga nandika amasije gusa noneho mu byukuri nyine twari tuvuga ukuntu azakina hari n'ahantu yagombaga gutanga amafaranga ariko byari ntabwo yambwiye ko atarakomeje gusa bari bamwese amafaranga ariko kugira ibintu bikunda ngabiri n'itanu sha kugira ngo ukine abiri n'itanu ry'itanu nawe naramugabanyije urakatuza bigera kuri ry'itanu kuki utaryishyuza ariko ugurisha cano ugakina naramubujije rimwe iry'itanu rikaba rimwe ntabwo ari we wabimbwiye n'uyu yambwiye ati nyine bagukinisha ariho nabafigira naramubwiye ushobora guca muri umufigira utari n'umwe ugacamo uri gukubura ahantu bakagufirima kamera igacaho gusa yari kuyama yiwinge kandi wakinnye neza niba wakinnye nakinnye neza ko wakinnye wari kuzajya uhora amase filime ni yari kuba ari yawe mwese iry'itanu ni irye cye nibyo kujya muri kugira ngo wiyire yari yambwiye ngo sene ni 30 twari kuyabarira wari gufigira ahantu hambere batetse wenda ukaba ari wowe uri buterura inkwi ucamo kabiri ugacamo ukubura noneho abimbwiye gutyo ndamwese wabyihoreye ariko nta n'ubwo twanavuze ati wenda nahise muhuza n'undi muntu nawe tutari buvuge izina muha nimero kuko wowe muziho ubupfura kandi nzi ko atari bumwishyuze aramubwira ati nzakubwira byari bitarakunda noneho ku munsi rero wo gushutinga akaboro ka mbere Anita yaje tugasoje mu by'ukuri nanjye ngakora nta twara agasoje ndavuga reka tubanze turebe ko n'abanyarwanda bari bukake kandi abantu barahise bagakunda cyane ariko uwo munsi nyine twagashutinze turabihagarika niba ntibabikunda tuzakomeza niba batabikunda tuzagasiba nitabikunda twari kari kuguma ariko ntikari gukomeza ego man mbona bagakunze niko rero kuganira kuko Anita na bikamvuga ngo hafi ya buri munsi turabonana Anita na Nusura turabonana cyane kandi uwo Nusura arimo
nibwo rero twapaze ukuntu tugomba gukina Anita twumvikana ko njye nawe tujye gukina turi abakozi babiri b'inshuti ariko nyine rero ku munsi wa mbere tujye gukina ukuntu namubonye akina baba we byaranunguye sana navuze uyu mudamu ko ari ikirere ukuntu agaragara n'ibintu akina biratandukanye n'umuhanga ngaragara gute ni bono ndashaka kubona muri comment ndashaka kubona muri comments kugira ngo tumenye imikinire ya Anita igeze ndashaka kubona umuntu ufana Korodine wowe ikigana twakoze ufana ketchup ndashaka izo comments nizo duhera ako nawe ibyo bintu wabigereranya uretse nyine kubera iki tutabigereranya ketchup yatangiriye aha ketchup sijya amaze niba abantu baragukunze ndashaka kubona commentary y'umuntu agukunze abantu bakunze ketchup ushobora gusanga bahise baba bake ushobora no gusanga ngewe buriya abafana baza mu buryo butandukanye hari abantu bankunda muri bamenye uko nyine hari n'abantu bankunze nka Dorosera uko nyina hariya dukinana rero gusa nzi ko ufite abafana benshi kandi ngewe nisabira abantu mufite filme zanyu Anita bumuhakazi ntago azaza gukinira ku buntu pe murabizi ni mama wasize abana batatu bane akenshi tuvuga batatu kubera ukuntu bo baba barazi icyarimwe akeneye rero cash sawa cyane nako nanjye ndazishaka filime yake ukeca na amafaranga ukeneye ushasa binda yakeneye kuri ku Imana n'ukuri nta amafaranga ukeneye ndashaka abantu bakuze nk'umukire aha niko muze ndi gutaka kuri kamera mama mutubeshya ya keca apu n'umukire uzi ko aradukenera ariwe ebe uraruza abamo mu makaro ngiye yarambwiye ati rero atubona rimutse eze keca amaze uzi ko amaze kwimuka gatanu kuva mu kwa mbere gatanu sabe bigenda rugakabiti haranahavuye hariya tutu ari dutu hari ruguru wari utuye njya hepfo Imbere gazo arahava harani kabiri abaye gatatu sibyo ngo na Norvège gatatu tujya Norvège kane naje gusanga Norvège rituyemo ibyamamare byinshi hatuyemo ndi nande njya kubyegera njya kubyemo ndimbate undi wundi ndinzi ni wowe wambwiye ngo harani kwa abandi ni bande njya mbabona abandi ariko se ko bashaka kuba batabikunda kambagira ibibanga guteze none se abasitari batuye muri Ruyenzi ko tujya tubavuga ariko bahari bigeze abatuye Kanombe se ko tujya tubavuga abatuye Nyacyonga ninjye na Sikove natwe sha indo Sikove ari muri Jabana ariko iwe mbamwe natwe tujye njye mbabona na twe turi muri Nduba njye ndi Nduba hamwe bamene bishimye ntacyo ni sawa cyane Anita usigaye uri umukinnyi mwiza mbere se wabyiyumvagamo wigeze utekereza ko uzakina narabikundaga ariko narabuze nyine aho mbikorera ne dore ketchup yabaye umuyoboro ketchup yambereye yabaye umuyoboro nk'uw'amashanyarazi yanshingishije YouTube irahomba so wowe ambwira ne bayiguzira igitano bayiguzira igitano sha ni nka Instagram yanjye Instagram yari igurishije nayo ushaka kuyigurisha bazaguha 180 wowe ah ibihumbi mirongo ine na bingahe abazi kuyikoresha rero cumi n'atandatu akubwukuye muri gitanu bamangahe ijana mirongo ine na bingahe wowe wikomeza kubara byihorere cumi n'atandatu mperuka ryari rimwe kandi ngo yarashoraga ngo kumufirimira ikiganiro yishyuraga makumyabiri noneho transport noneho ibiganiro yashutinze se nta bya prodinge ibiri hehe harimo n'icy'umugabo wanjye muri kumwe asakwije kuki utuko kigurishijemo nice naragisibye mbere yo kwitanga none se kuki utari warakinnye mbere nese nari gukina wumva baca amafaranga angana gutyo ahandi arahandi nagiye muri casting baduca amafaranga sinabikubwiye mbere nako ubundi biremewe ibintu bikorwa n'abantu bwo n'ubusambo n'ubusambo ntago biho wundi muri sinema ntago ibyo ahubwo bakakwishyura impano ntigurwa nyine biragoye hano mu Rwanda wowe simikinire yawe wabibonye gute nabonye ari akasa mutwe ese akasa mutwe na gake ntabwo mbizi nimbara nyine ubwo ni ikintu cyasa umutwe turi udushoka reba kwa kundi basa inkwi si byo urukwise uraruzi ndaruzi no kwasa ndabizi apfaye kwasa ndabizi bafata urukwi rwumye baka nzasa muri filime mu gokeca ngaho tubwire umuntu uzi kwasa si byo yani yakaba yazintabire ntabire ni iki inabire ni kwa kundi mu murima wowe wagira ngo imashini yaciye ni mu murima sabe kuriya nyine ngiye kubisobanura nshobora kuvuga amafuti nyine tubwiye ariko haba hameze nk'aho bahahinze ahantu hameze nk'aho bahahinze se bahakoreye iki
baba hateye wabahabyini baba hateye iki baba bari inabire inabire se bayigendana kuryo bahita bayiteramo oya inabire se iragurwa I imva heze inabire na hantu bahinze bajya gutera ibijumba eyo se byaraba aho bateye ibishyimbo aho ibishyimbo babarimye hanyuma se bararima gusa bagahita batera ahantu hose bahinze ni inabire urumva aho ibijumba bashyira mama yo batabiye iki aho ibijumba bashyiramo amayogi amayogi ababyinnyi bambara amayogi n'amayogi ama amayogi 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 barayambara amayogi ni ya yandi bahinga niko ngwe n'amayogi urirunda cyukagera aho nabageze ahinga mu buzima bwe nsha nago nigize mpinga nago nagira ubuntu bwo kugira family ngo ni ubuntu rero urumva urumva twaragira ubuntu hoya ugenda hari nk'igihe ubuvuka mu mugi ariko hakaba hari nk'indi family iba mu cyaro sibyo kwa wajya naho ukabimenya ni byiza regana byo kubimenya abana bavuye mu mugi babagenda babakoraho eh ngo twabonye bazungu eh yarahantu nagiye umwana abana akajyamba ngo dore umuzungu nuko uko imana si ukukubeshya icyo cyaro ni cyo ahantu kure nari nicaye no mu modoka arago nari navuyemo muri herera abandi abana akajyamba ngo dore umuzungu baduhaye ijana umutima wabaye muri imana ntabwo narita arabeshya Karero se nikure ko ari hano hano hakurya y'ikabuga ariko nabwo cyaro twakigira Karero ntabwo ari mu cyaro wagiye se mu cyaro cyaro oya hari ahantu ujya mu buryo wenda ukagenda amasaha abiri ariko ugasanga abantu babo ugenda amasaha abiri uvuye Kigali akangara kumva ariko oya ni have ariko ugasanga nu hari mukuru reka nkubwire nge na mucoma twigeze kujya iwabo twavuye hano saa moya za mu gitondo I Kigali shema iza seka tugira ubavu suza ko ikigwegerero bavara amasaha ane hafi n'igice kuvi irubavu rero ujya kwa ba mucoma n'amasaha atanu nagari cyangwa kandi ni hese moti gutwarira 12 kujyayo uvuye mu mugi irubavu ego rwanda hitwa gute hitwa ngo ikitwa harya shema irwerere ni mu kae karerese karwerere ngo karwerere eh nuse sabe nuzayijya mu ntara wajyunjyana nk'umuntu uguherekeje kujyama menye arewe cyangwa mwamwigira abasirimu cyane nana oya izina ry'Imana mwambira kantu kamwe ko mu cyaro uzi kugira ngo mpite nkomeza njye nda nkazi hese nana kamwe uzi se nta kuri 40 iwacu ni kuri 40 no kuvuga ikintu uzi ni kaburimbo cyangwa se ruhu yego ko mana ibintu bya kaburimbo ndabizi ibintu by'abana bangu yakore ngo ujyana ahantu urarane ni hene mu nzu oya oya hari ahantu cyakora reka nkubwire hari ahantu rwa rutabura kera nko muri 2012 2012 rwa rutabura hari hateye imbere ahubwo mbere ya 2012 mbere hatarajya kaburimbo mbere ya 2012 ehe hatarajya kaburimbo mbere ya 2012 yari itarajyamo ye imbere rero itarajyamo habaga n'amazu ya bitatu subizi hari ahantu nize kuva ku ishuri nsanga papa ataragera mu rugo cyo twabaga twenyine nge nawe noneho njye aho hantu mu baturanye turi mu nzu amasaha yo kuryama ageze baryamaga kare saa moya n'igice ego mana nta muriro wahabaga barambwira ngo uryama ara mune butegeze papa wawe naza araza kumanga nyiryama babazanye ihene baziziritse muri iyo ntebe mu kandi kanya gato ziba ziraganza nigirira sene zite uganda ni iki mu kinyarwanda yonani kugira ngo babinyara kwihene kwihene ndaritamu zikoze pipi cyaziranuka amagangarano wowe wahara uyu munsi twese ko twakoze nahara aya masaha nose kecha nta bintu byo mu cyaruzi nabyo ubu ngubu nibyo inka ita iyo amase amase yoraye uziruka carara yego niki nubugari bw'amasaka uzi soji oya isogo se zirazi impamvu nziruka carara isogo oya isogo se niki nize kukivuze uvuze isoji isoji isogo se niki nzi umusigati umusigati uvahe oya reka sa mu murimo isogo umusigati uvahe mu murimo sibyo mu nuzi mu masaka inomfura yeze ngaho da oya ntabwo ari inomfura gukubite oya ngarageza gukubita inomfu nzi umusigati gusa kandi narawuriye cyane uvahe mu murimo ariho nabonaga umwana w'umushuti wanjye ajyaga kuwukura tukawurya najyaga numva uryoshye wuzi uko uva mu murimo gusa iyi nabonaga uko mu murimo gusa ni izina kandi naho nyine aho hantu nagiye kuryama bakazirika ihene kunoza bakiye umusigati umwana waho niwe wajyaga azana umusigati tukawurya nyuma papa wanjye amwe ngo utera malariya ntabwo itera malariya malariya iterwa n'imibu
Oia, Nu, imibu nyine imibu yo nifunika umubu ukurumye cyangwa ukarya imisigati byose ari cyane ariko noneho se imibu wari imyembe ukarya imisigati imibu ikakurya wararupfuye ariko hari ibintu wacu twebwe wacu kera muri wacu ko bapimaga malaria y'imisara bitatu iyo umusaraba umwe yari karaje none se imisaraba bayitse bagaragara ese ubu umusaraba yagiye he yabagi nari ho umusaraba ufite malaria y'imisaraba umwe ibiri tatatu none se ubundi mu maraso hazagamo imisaraba baganga mutubwiye oya barabeye muri microscope ni muri microscope nagizamo aka ni tubintu uri kuvuga ko wabikuye wigi zirebamo masera yi hari masera ubona imisaraba y'amaraso habagamo ubugo malaria ibarutukoko ibarutukoko kandi wavuze ko bayirye Malaria. Nu se musiga tu vama gafu. Imibu turuka ku ntuza. Umisiga ati ibyara virus. Sabe? Imibu turuka kuki? Ituruka mu buturuka ku mugu. Nkubwo ambaza ngo inka ituruka kuki? Oya. None se ko numva. Ko numva. Imibu iva hahantu habahanya, eh? Kinyabwoba? Ya. Ngo kinyabwoba yagenda ku ngo kinyugunyu. Ikinyugunyu gugenda. Yego harubyo gihaba transformation kigenda ku kinyugunyu. Ko kunda kurya ntuso, wambwiye ukunda bitagagurirwa. Nyamara nita yakina. Ibaze ko isu kina cyane. Ntabwo neri ho gafite ikibazo. Ngo ninye. Iskwegegeri ngo ninye wowe. Ngo ni iskwegegeri. Iskwegegeri. Ni iskwegegeri. Aravuga ngo ni inswa. Ni gashwi. Singabwo se ni gashwi. Abandi bazita ngo ni inswa ara. Inswa. Inswa cyangwa se inswa. Ngahumva se sabe no kuri 100. Nkabyaye batatu. Buri muntu yabyaye batatu. Sibyo? Ariko anita ntago bamugaragaraho. Ariko se bagara na wa mukanga. Bizwi ko umuntu ushobora kubyara batatu ashobora kuba ari munini ashobora kugira munda ashobora kuba sporta ako se buko ko ane se twababyariye amezi angana none se ufite ibiro bingahe ane 50 na kimwe wababyariye ufite bingahe 55 ngira ngo kandi yari abana atage no muri kuvezi wowe ufite ibiro bingahe 2 kimwe 190 kimwe 180 ni ukuvuga ngo ufite 55 ntago mbyibuka ako banza byararengaga biteranye impu ubu ndi kwibaza ukuri nda yanita yanganaga kuko giye ntabwo ugushiramo ingobye eshatu n'ubwo bari abana bari mu ngobye imwe mu mwe yarafite kaburi ingobye birimo amazi yayo amazi urayaza abana yego none se yigeraga giye ndo umubyeyi none se inda yanganaga ite ketchup wo turamwibuka sha yari nene sha inda ya ketchup niyo yagendaga yari akabye ani giye kimye muri bamenya inda irimo iragenda ahubwo najyaga nseka ikazamuka oya ahubwo nago yacikagamo icyobo cyanavuga oya icyobo ni ukuvuga iki hano hazagamo icyobo none iyo abagurakaye cyangwa bakina cyane cyane mu mezi arindwi icyobo ntabwo ukizi bakita igiki icyanira icyena igiki ntacikagamo umwobo nyine bakasaduka bagatandukana se munsi babaga hamwe abana be babaga he babaga mu majyarugu umwe yabaga ha babiri ngiye babaga hano ariko mbona ni ikiganza kingana kitangana n'uno ngiye akenshi umwe bamwumviraga hano nunda ha nundi hano none se sibyo none yabigeze ubundi we bajya kumva umutima nibwo unahitaga amenya hano none se ani ukuntu ngana wenda ketchup yo twabiganiriye ukuntu ngana bakubwira kurwaye kubyaye batatu kutwite batatu kurwaye batatu kutwite batatu ariko n'utwana duto twavugaga tubona umugore utwite tukavanga ararwaye Umva gutafite ubwoba kushobora kuzapfa. Ngiye ntabwo bakibimbira nayo mfite ibiro 47 sabe. Nimba atari 47. Umuganga ngiyewe indangi yarakuraga vuba. Ngiye kwa muganga nyine numvaga mfite icyana kinini cy'igihungu munda. Ubwo nashakaga umuhungu. Kandi nago natekezaga impanga. Hari n'umugore duturanye ngo wabirose ariko arota babiri. Ariko numva arabeshya. Hari n'undi wampanuriye ngo abonyemo ngo bifuka ngo abana babiri bari mu gifuka. Ariko Imana yabisohoye. Rero ibyo nge byose sinabikururaga. Ibyo bintu rero ubuteka mutwe. Wowe ntabwo wemera abahanuzi. Urumva abahanuzi. Wagiye ntawe rikurikirika gutariko. Ahantu yateze.
gutareka arabizi arabizi yese yarabirangije impano z'umwuka sanze zingana impano z'umwuka nk'uko bahe yariko wose ni uwe mwuka ko narawumva na rimwe umva se mbabwiye kandi kandi umwe ni umuhanuzi koko na bwo yena amana ariko ndarota n'inkorota uzamenye karibye tanywe akareka iryo gutse yese nyangira ubwoba ko umuntu ngo yambwiye ko ariko ari umuhanuzi ngo cano yawe siko na yese ko bibona wa post kuri Instagram reka se nkomeze mbabwirizo yego noneho nyine njya muri ecography nyine arabimbwira ndamubwira se nzababyara ariko shahara abaganga nabo utamenye ukuntu bameze ngo nyine ngo ubwo ngo uzarindira ngo basi ngo ugeze amezi arindwi ngo uze ngo tubakure bwana babyariye umunani ntabwo nasubiyeyo nyina inda yose ubwo yangana gite warasinziraga nasinziraga nkarya wanganaga gutya se cyane ararya wararyaga cyane njye ntabwo byakundaga sha kobera urumva nyitwita nararwaye ibintu byose kajya bigaruka naho nangiriye noneho kurya nkagira icyo ngumana inoza bari baratangiye kuhabyiga waryaga byinshi urya dukeye oya ngiye kurya buri kanya byaranze nararyaga mu kandi kanya wenda naza kongera kurya nkahita mererwa nabi nararyaga ku buryo kwa muganga kubera namaze ibyumweru bibiri imbere y'uko mbyara bari basigaye bavuga ati zasorori zawe zuriye nararyaga none se kutabyibushye ketchup wese agira ijana nabingana kurya se no kubyo nge nabyaye mfite ijana ari umuntu bibatari kandi umva atararyaga we ngerega umva ngo nyine nkubwire kurya naryaga uburyo naryaga ku bantu batwite nago nge byari bikabije nyine kandi ahubwo nge gutwita birambyibushye kuko nubundi ntwite kamera agiye kumubyara afite ibiro 90 akabadamu benshi batwite barabyibushye hari igihe utabyibushye ubwo niko ameze niko umuntu aba ameze ariko buri uzabyibuha kandi n'abana bari banini ahubwo nanywaga amata ashaka ibyo weretswe njye naracuze urumva ni ku myaka ya 20 ni ngaho waracuze oya babiri waje wenda wabwiye ko ari babiri basigaye muri cya kiganiro se kwavuze haryara njyewe eh sabira mbeshye babiri se bavuye cyangwa ari wara ubwo narose barindwe ngo njye ku murenge ngo mfite barindwe nyine ikigaragara ahubwo hasigaye ba ntabwo njye nzabyara naracuze mbere mwarebaga hariya none murebya umeze neza se ane turebe hari umeze neza kubera ibyo utameze neza ndashonje uri kumwe na ketchup humura iyo umuntu yasibye bakagaburira undi muntu umurinzarira kwica yandikirwa mu ijuru umurinzarira kwica siko bigenda se ku mabuja nta kintu mfite kandi biri seri ujya kubeshya ariko uri mu gisibo ketchup nta kintu ufite nta kintu ufite ibintu ufite bimwoherereze nyagasana leta kongera reka turi mu gisibo kuko nta futari mfite oya murugira hari abo kwa mutabazi wagiye ko gusebya mutabazi eh okay sorry sorry komana Claudine waryakiriye guteze ni sawa ka Claudine ni keza ati ndabona turi kuberana none hari umunanditsi comment wa nubundi ngo abakozi bitwa ba Claudine we ngiye nyigwa magasanga witwa Claudine mita nikupa ntugeri wanjye nabo cyose amakomenti oya izina nta hantu riba rihuriye no ubundi buriya hoya buriya nuko ba buriya nuko ba abayara eh Uwe ni tapende. Uwe. Ani tapende ritonda. Ubwo nge naba ndiki? Naba ndi foto. Ibyo se. Tapende nago ritonda. Ubwo banita benshi babazi gushakisha. Uzi gushakisha? Washakishije mu biki hari? Muri YouTube irahomba. Ubwo nge na shakisha. Sabe na cuje boda boda. Nabane ncuza mitiyo. Oya buretse. Ehe hera ku murongo. Narabanje ndi umukobwa ncuruza umunyu isukari amavuta kandi nta muntu awucuruje wakennye muri ubu buzima umunyu ntuhomba kandi ntiyongera cyane narawongezaga abakiriya bankunda kabarondo mu isoko mba nshatse umugabo angejeje i Kigali ubuje i Kigali uza mitiyo momo agent ndayikora kubera inda ndabihagarika njyaye ndangura boda boda n'umwana ku mugongo we kandi ame ku mwana natangiye umwana njye afite amezi abiri n'igice ndazicuza ndazicuruza mu rugo sinzi nimba ari umukozi babiranze ariko sha ngo ufite Claudine nyine akazi kiyubashye nakoze ni YouTube akazi kiyubashye yari Charlotte akazi nakoze ni YouTube kiyubashye YouTube mita munanirana nawe kecha kubyara batatu rero bikwereka uburyo umugore ari umuntu udasanzwe hari n'ababyara umwe akamara nk'amezi atanu avuga ngo arimo arakira umugongo arimo arakira ibisebe n'ibindi bitandukanye nka Anita ungana gutya ushobora kumubona mu muhanda ukavuga uti uwo mukobwa bitewe n'uko umubonye ari mutoya ketchup wamubona ukavuga ngo uwo mumama kubera ko ketchup nyine arafatika sibyo ntabwo mvuze ko udafatika urafatika cyane wowe urafatika cyane ahubwo ninde wakugize ukoze ni imana
bitera indas iwo yitamu umubiri wo kubyibuha n'ese kibazo ni kubyibuha urumva ari umugisha ni umugisha nyine ubu hari hano twaje uyu bakavuga ati mabuja mwinjire yizi bine jande byambaye nyabugogo ari umugore duturanye akowe akabaru yasoza inkuru zanita zibazihinde nta nimwiriye izina ry'imasi njyana nabeshye usha uwo muntu noneho uwo mama nangiye kumureba nyabugogo akorera noneho asoza mugenzi we ndamubaza n'ese uyu ninde akajya avuga n'ese ntabwo umuzi muturanye uwo mama ahita avuga uyu se ni umukobwa wawe undi ati umukobwa wawe se si runaka se umuzi uyu ndavuga ugufasha imirimo ngahibaze wowe se bavuga ko umufasha imirimo ndi umukozi w'uwo muntu n'ese kacapi yo muri kumwe wawe babona bimeze bite ntabwo mbiza tujya tugendana n'amaguru abantwaye mu modoka baba babona ndi nk'umuntu ugufasha ubugenda unebera se wamugana ntushobora kuba wabona agahita avuga ati rero wavuga ari kecapu afite batatu uyu ni wa mwana ejo twajyanye kwa muganga umuganga nyine arambwira babyeyi batatu nyine akimva gitangaye tubwira neta ngo nawe niyinjire umuganga turamubwira ngo yari ababyaye ngo reka bari bafashe he nanjye nicyo kintu ari umuganga wibaze nyine byamutunguye gutyo ega niho nyine ubonera ko umugore wa mugani isu ari umuntu udasanzwe kandi hari n'ubuhanga bw'imana indira kweduka ikagera hariya nyiri ko abana baba bafite aho bafashe yarangize kongera igasubirana kecapu gusubirana byarakugoye ariko reka ukuntu nita kunanga nasha njya mubwira ati wamwitaye nk'iye ngure ari nkawe nsigaye mbona ujya muri za siporo ego naramushaje uyu yamanga sako ndi mu gisibo mu gitondo njya muri siporo kana nita nta siporo era ni by'abakire siporo nzajya gutaya siporo ya mbere mu buzima hari siporo nko siporo ya mbere ya mbere mu buzima nice oyize na yandi nakoze siporo ya mbere mu buzima niyo yikorera wowe eh na kecap none narimbajije nti iyo ubonye nka nita akaba yarabyaye batatu kugira ngo abantu bumve nyine icyo umugore ari cyo n'umugabo dukurikiye yumve ko akwiye guha respect cyangwa kubaha umugore bikwiye kutwigisha iki ku mugore uwo ari we wese ubundi umugore turetse kuri twe twabyaye batatu umugore ni umuntu udasanzwe umugore ntabwo wamufata ngo umugereranye na runaka kuri ino si hariho abagore koko hakabaho n'abantu biyitirira kuba abagore cyangwa kuba ababyeyi kandi atari uko batabyaye nibo hari bajya batuma abagabo rimwe na rimwe basa nk'aho abagabo bamwe na bamwe nabo basa nk'aho baciye amazi abagore kubera ba bagore n'ubundi nyine bafite ifoto yo kwitwa ko ari abagore gusa kuko bambara ibitenge ariko umugore ni umuntu udasanzwe muri rusange umugore ni umuntu udasanzwe umugore ni umuntu ukomeye umugore ni umuntu wagira neza kurusha undi muntu uwo ari we wese ureba ariko umugore ni nawe muntu ushobora kuba yagira nabi kurusha undi muntu kubera iki dufite imbaraga nyinshi cyane muri twebwe Imana yaduhaye umugore iyo agiye gukora ikintu agikorana umutima we wose yivuye inyuma iyo agize neza agira neza pe hamwe ubona n'abagabo icumi batakoramo niyo agize nabi niko bigenda rero njyewe nanisabira abagore ko kuba umugore ntibigatume wumva ko uri umuntu usuzuguritse ahubwo bijye bituma wumva ko uri umuntu ukomeye cyane wumva ukomeye ku buryo ku isi nta jambo ngeneri nabona cyane undi muntu yavuga ku mugore ngo abasobanure umugore icyo ari cyo umugore nta gisobanuro afite noneho byagera ku mugore wabashije kubyara abana batatu cyangwa bane kuko muri kenya nigeze kubona uwabyaye niba ari icyenda hari n'uwabyaye batandatu wita iyo ubibonye uhita uvuga uti mana urahambaye imana irahambaye cyane noneho mu biremwa yashyize ku isi umugore akaza akomeye cyane umugore mu buryo nyine bw'abantu twavuga ko ari hejuru cyane rero umugore atanga ubuzima afatanyije n'umugabo n'umugabo arabutanga kuko uri wenyine ntiwabyara gute bagutera inanga se bazikora bazikura mu mugabo bazicuruza bazikura mu mugabo ariko ni mu mugabo barazitanga nyine abagabo umugabo rero afasha umugore nyine ukeneye aho uhita ugenda bakazigura mu kintu cyo kurema umuntu barafashanya ariko urugamba runini wese ubara abagabo bacuruza inanga gutanga inanga bakazigura barazigurisha mbonye business uragenda kaceza mundi sa Ubara abagabo bacuruza inanga none se zivayo noneho umugabo utera batatu afite nyinshi ahubwo tubonye wowe wenyine mutabazi namwica urumva ntabwo agomba kuzazigurisha zikeneye abandi reka
babaye so kuzigurisha nibazongera guhura hari ubwo bahura cyari ubwo amenye wazimuhaye warazitanga gusa ariko shamba bari barimeze nko kujya ayo nko kubiza amafaranga pana we idoneze nima kwishyura cyakora abasore badafite akazi business niyo ngiye bunya gutanga inanga baguhanganga ya ndabizi bazasaba wowe kugurisha impyiko ngewe naye urayigurisha se impyiko yanjye mwiri ku soko gawo urukumva umugore rero ni umuntu ukomeye cyane umugore agomba kwiyubaha ku giti cye kuko uri umuntu ukomeye wakora ibintu birenze ibyo uri gukora kakanya n'umugabo rero ukwiriye kubaha umugore ishuri igihumbi na wa mugore ubona ko ari abagore bakora ibintu mu byukuri ukahita uvuga abagore n'abasazi ibyo bintu n'umukara bakavuga ngo ibintu biraciririza yego ujye ubimubaraho we ku giti cye abandi bagore bakomeye turahari cyane rwose Anita reka tugusorezeho umuntu ukeneye kugukinisha muri filime yabigenza ati kugira ngo kariya yawe yaguke arasetse ngiye manager cyane ngo yari manager ase manager tuzajya ubaca menshi cyane mu gutangira ngaho ngaho tubwire birashoboka ko ukeneye kugukinisha muri filime ashobora kuguha akazi ngosha ni ukuri mama akazi sabe ariko reba abana bane singira akazi mama akazi kandi nzabikora neza mana ishimwe bazanyandikira bazamumagara ngaho bahe nimero nimero yanjye tanga nimero yanjye ayitanze yishimye bari kwisetsa do nimero yanjye ni 07 88 60 89 90 90 Ingabire Anita abantu bakeneye umukinnyi wa filime naho ngaho baje reka nshimire aba ba mama bombi by'umwihariko mpereye kuri Anita umwe mu badamu bagerageje kwirwanaho bigoye ariko birashoboka byaranze ariko sabe byanze guteza kandi ugihumeka ubuse mana yanjye nikora byanga ntagiye bijya bikunda kandi ushaye ibyo bintu ndabyanga byose byanga gute nuhumeka ubuse za zindi za bitandatu ni waziretse inyise wa mugaraje amagambo nyitangira gusuka reka bivuga reka bivuga reka nyumva muri ADPR nyine eh harya wavuye muri ADPR navuyemo nyine na n'idini nyigira reka n'icinga iryanjye ugitangira gusuka nyine bandangiye umusutsi usukira bitandatu noneho utu tuntu batwita trefe siko bavuga badusukira hari abadusukirwa 140 ahenshi ni 40 n'ubundi ku mafaranga ya nyuma kenshi ni 40 ariko ngiye ntabwo bansukiye 40 kubera nyine n'umutwe barawureba nta kibazo ukomeza yari yarazisutse ariko rero yarazisutse ariko ntabwo bari gusuka kenshi zari ndende si byo gusuka kenshi apfa gusuka nita babaca amafaranga si meya shimwe simwe habaho zitandukanye ngwiki uzanasukisha muri etage ntabwo byagurana nyine reka banda kubwire nicyo ngana etage haba bakimusuka trefe za mbere nyine basukiye bitandatu wazita terefe cyangwa terefe okay terefe nta kibazo kujya byumvikana mwebwe nyacyonga mwisukishiriza he ntabwo ari muri etage ngewe uwo muntu yari inyuma y'indebe mu rugo noneho nyine zisukira bitandatu uyu nguyu umubajije ariko nkabona biratandukanye nubwo se utwo tuse nk'utunsutse ngo yanga wowe ibyo ni fodrede reka reka basuse terefe arambwira ngo hariya bawe usukiye 40 ngewe basukiye bitandatu na menshi ya bitanu bihura 11 no nabanje ndamubaza bazi gusukiye angahe ngo bitandatu none yabivuyeho izi ngizi ariko ntabwo zisize bitandatu oya isenke zizavaho izi ntabwo zigomba kuva azasukiraho ibindi oya bizamara nk'amezi atanu reka ntabwo bishoboka bivuze urabona zimaze angahe filime rega bigiye guca filime tuba twiteze nicyo cyiza cyane nicyo cyiza kira filime n'ugutegereza mpaka oya tuzakina iyindi tutiteze nonese sohoza nuko mwakoze kudukurikira Fabien nawe wakoze kuza mu kiganiro dukomeza ushaka kubwira iki mvuga ukeneye gukomeza oya dusoza yego reka dushimire Anita yabahaye nimero abakeneye kumukinisha nababwira iki hanyuma ketchup ngushimire kuko nibura wagerageje kurema akandi kazi ku bantu mu by'ukuri bitangiye gutekereza ko ari imikino ishobora kuzaba filimi ikomeye kandi igatanga akazi n'amafaranga yego ku bantu nk'aba Anita Claudine n'abandi benshi yego Claudine wakoze cyane bonne chance nyagasana aragukunda ketchup igisibo cyiza kandi ibyo usaba Imana izakumve kandi izaguha amina ya rabbi amina